Mambo vipi? Tureba akiswe Concierge. Bimeze bite nyuma ya papa cyangwa akubwira ati ngaho? Cyakora Rocky Entertainment irashya koko, nimba hari ba rutwitsi babaho, noneho basigaye do. Uretse uzumve noneho agatwenge k'icyamamare Kadafi nga. Ubundi ni Papa Cyangwe na Kadafi bakoze iyi ndirimbo, agatwenge n'umunwa. Hadashya se agatwenge ka Kadafi, muba mwumva atari ubukunguzi? Mwumve ahiye koko. Yatureba kiswe Concierge. Rock Entertainment presents. Narababwiye ngo Rock Entertainment ikuzanira filime, ikakuzanira imiziki, ikakuzanira ibyishimo muri rusange. Cyakora narateguye we. Ubundi narababwiye ngo uyu mukino uko nawusanze ubusika ukiri, naje muri kano gakino mpita ngahindurira isura, agasobanuye nkongerera icyanga, nkongeramo n'umufungo, ubu kabaye ubucuruzi koko. Si mwabibonye rero? Nibangera imbere bajye bunama bavuge bati: "Umusa cyakora waduharuriye inzira." Mu kijyanye n'umufungo ubu kabaye ubucuruzi gusa. Ariko se sha, ngo babyemere shaka, uyo urenze uburenze bimeze bite ya? Ahiye koko, hadashya se. Mambo vipi? Okay, n'abari hanze mubanguka, turya isi. Ibyamamare by'i Kigali ntibimenya. Okay. Noneho ibyo papa cyangwa bivuzeho biriya aho urubanza butari bunake. Ibyamamare by'i Kigali ntibimenya ibyo papa cyangwa avuze. Icyiza gihari ni uko ndi umugaba mukuru w'ibyamamare. Gitangira kubona niyisi icyamamare n'utundi ngo nanjye ni icyamamare, narasetse. Ibyamamare by'i Kigali ntibimenya. Okay. Noneho ibyo papa cyangwa bivuzeho aho biriya aho urubanza butari bunake. Mambo vipi? Byose yabishyize hanze. Ibyabo byose yabishyize hanze. Nakubwiye ngo uyu munsi ni si mubibonye? Reka dutangire filime yacu nta gutinda. Bakise Concierge. Bimeze bite? Nuko tugatangiye. Hey! Ninde ukazanye? Ni Rock Entertainment ikazanye ku isonga kugira ngo filime z'ubwenge zibagereho. Ubundi niba yakoze iki akazi kose, nuko tugatangiye. Ndetse buri uko unyumvishe, jya umenya ko ugiye kureba filime isobanutse ijana ku rindi. Izi filime mwibutse, wongeye uzikeneye, utabona umu DJ hafi yawe, cyangwa se ufite nk'abantu baba hanze ushaka ko bazajya birebera agasobanuye barakabuze, ni kuri www.agasobanuye250.com, niho hantu hagiye kujya hashya cyane koko. Kuva kuri bwa Netflix ni ubwana, iyo niyo website ujyaho ukishyura amafaranga make ukajya wirebera filime nziza. Hey, wishyura make ku kwezi ubundi ukirebera filime. Noneho barajya he ko natangatanze? Cyakora narateguye koko. Bimeze bite? Nuko tugatangiye. Bakise Concierge, abakazanye ni Rock Entertainment, bakise Lions Gate, sibyo? Iyi ni kampani yagateguye ifatanije n'iyanjye, hahita hahira rimwe. Noneho ninde ari kuri gukora ibi bintu? Kadafi ndakwiruka, abapampedu asubiza inyuma. Wibutse none, ukeneye kwamamaza wahamagara 0785648331. Yeah. Mvuze ngo iki? Sezera ku bushomeri guhera aka kanya. Ubu guhera ku 200,000 byawe, wowe umu agent wa FDI, ukajya utanga serivisi zo gucuruza umuriro, amayinite ndetse n'ifatabuguzi rya StarTimes n'ibindi byinshi bitandukanye, ugatangira gukorera umufungo, ubushomeri ugatera ishoti, ukitwa cash money. Ku bindi bisobanuro watwandikira kuri email yacu info@fdibiz.com, cyangwa ukaduhamagara kuri telefone yacu ariyo 078155.